Reka twongere tubahe ikaze hano mu mudugudu wa Kabuye, tubazaniye imari mbese iri gushakamo amafaranga makeya, tubibutsa ko hano ari mu murenge wa Bumbogo, mu kagari ka Nyagasozi. Aha mu murenge wa Bumbogo ni ahantu hari kugenda hatera imbere ku rwego ubona rushimishije, icyo nakubwira ni uko uri kuva kuri kaburimbo, aho kaburimbo iri ugera aha ngaha mu mudugudu wa Kabuye, kuri moto ni icyatanu, murumva ko atari kure. Kuri moto badutwarira icyatanu, ukagera kuri kaburimbo iri mu Izindiro aho twakwita i Musave. Aha rero tugiye kuhakuzanira inzu iri mu kibanza gifite ubuso 700 burenga, gifite ubuso 700 burenga kandi gishaka amafaranga make cyane, harashaka miliyoni 6. Murumva ayo mafaranga ni make cyane, usibye ko impamvu nyiraho aba ahatangiye amafaranga makeya ni uko aba afite shida. Murabona rero uriya ni umuhanda nk'uko muri kuwureba, hariya ni ku muhanda ntihakora ku muhanda ariko uvuye ku muhanda ni umunota wonyine, nta munota ushira, nkeka ko nta munota ushira kuko umuhanda nguyu murawureba mo hano muri metero 5, ni hatoya rwose kugira ngo ugere ku nzu. Ni ahantu heza cyane tugiye kukwereka, nk'uko tubikubwiye inzu iri mu kibanza gifite ubuso 700 burenga, ifite icyangombwa cyaho cyihariye, ni nayo mpamvu tukubwira ubwo buso bukiriho. Reka tuhakugeze rero urebe n'ayo mazu arimo. Ni ahantu heza rwose kandi murabona ko hateretse, ni ahantu heza, dore iyo nzu ni iyi, tugiye kuyijyaho tubereke parcelle, parcelle ni ukugarukira aha ngaha kuri iyi miyenzi ikazamuka ikagera ruguru, mbese ubuso bwa 700 muba mwumva ahantu bufashe. Reka tubereke rero iyo nzu, dore ngiyi niyo iyi turiho, tuyibereke, reka tuyibereke. Nk'uko mubibona ya nzu ngiyi, twari tuyiri impande ariko turayegereye, ifite icyumba na salo, ntabwo ari nini ariko nanone ntabwo ari ntoya bitewe n'amafaranga ishaka. Reka rero tukwereke ibyo bikoni byayo, dore ngibi nabyo turi kubijyaho, dore ngibi, muri kubibona, ubwo twavuga ngo ni igikoni dushe, n'amadushe ngiki. Muri kuyibona rero iyo nzu iri mu buryo bwa konoshi, murabona tuwarete yayo ngiyi, ni akamari rwose, ni keza kadakwiye kugucika, kari ahantu heza. Muri kuhabona ni uku nguku hameze. Murakoze turabashimiye, mugire ibihe byiza.